Kuba Cyusa agiye kugira nyirabukwe, siko nari ibintu byiza. Nawe ukagira ba mwana. Mwana sha, oh. Noneho byonyine kumva ngo Iribagiza mama we yarabonetse, nicyo kintu ku mutima wanjye nibuka nkumva ndasetse. Uri ubona wicaye mu nka gutya muri salo wenyine, hari ukuntu mba nicariye nk'aha ngaha ndimo gutekereza nk'utuntu twinshi, cyangwa ndi nko muri telefone, nakwibuka icyo kintu ko Iribagiza mama we ahari, nkumva ndishimye, ngahita nseka nta n'umuntu turi kumwe. Ibaze! Ariko biba binashimishije. Ni ukuri. None se amakuru y'Isimbi? Numvise ngo yagiye kubyara. Reka da! Simbi ari kwa Uretse ko muganga. ntari inyazi, ariko nawe urakurura, kuki utabimbwiye? Ari kwa Akoze muganga? mu bintu. Ari kwa muganga, ariko nta nubwo amazeyo igihe, ni ibintu byaje. Ese umuntu ugiye kubyara atindayo? Yarabyaye se atindayo cyangwa? Oya, ariyo, ntabwo yagiye nko ku mugoroba. Numva rero ko ari ibintu bigize. Ese nawe? Ariko ndi Twizere ko Imana iri kumusengera ngo Imana bumurinde. imufashe. Buriya Isimbi ngiye yarambabaza cyane, ariko Ni igitesi Nuko nyine. kibereye aho ngaho. Buriya rero se ntibyamugoye disi kujya kunda? Ameze ate ubu ngubu? Cyane ukuntu ari umutesi wa mugana, uba meza ate? Cyane, Simbi ni umutesi cyane. Ntabwo bigoranye cyane, nawe arabimenyera rwose. Si umubyeyi nyine se agiye kwitwa mama w'umuntu? Nyiranambara niwe muriho? Eee, niwe umuriho, nanjye ndaba umuriho. Sha, Imana imufashe rero disi, abyara aruhuka amahoro disi. Ahubwo si twaje tumwakiriza abantu mu magambo. Oya, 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 oya. Umva, navuye mu rugo nuzuye pe. Nibyo. Ako mame, uzwa mu makanya n'ubwo kaje Iyi hano ni inshuro ya nta kangahe? kintu afata. Makanya, twebwe nta kibazo tugira. Umva, uyu nta kibazo. Keka ibintu bitari byiza. Kare. None ko kiwanga ko Imana twakira? Ni ukuvuga ngo ngiye mba naje mu gihe mba namaze gufata ikintu. Kuki nyine uza mu gihe wakunze gufata None se ikintu? buri gihe? None se ngenza nta kintu nafashe? Ugize ushonje. Yego. Kugira ngo tukuze Imana. Oya, mu bw'ibintu byose biba bihari, biba bihari. Ariko ujya uza nta kintu wafashe kugira ngo natwe tukugirireho umugisha dusangire, ariko uguze urugo rutazimanira umushyitsi. Uyu ubutaha. Mama si? We. Bimeze biteze? Yewe sha, ntabwo arabyara. Ntabwo arabyara, cyari mu rwererero, ariko kabisa bavuze ngo yavuye cyane kugira ngo bazamugeze aha ngaha. Ayiwe, none se ubwo ntibyanasaba ko bamubaga we? Ntabwo mbizi nyine, ariko bari kumpa icyizere ngo ashobora kubyara neza, ngo afite umwana munini mu nda. Ubwo rero ntegereje icyo abaganga bakora, bamuteye tobari. Yewe sha, ubwo ndamwumva n'ukuri bwa butesi bwo arimo araribwa cyane. Yego koma, noneho yavugije induru bigeze aho abaganga barumirwa, bati: "Wumva uzi ko nta wundi muntu ujya ku rwerero?" Arambwira ati: "Ngwino ugumane n'umwana wawe." Namwinginze, namubwira simi nagiye kubyara, nanjye ndi kubabara, ameze nabi, ntabwo ari kubyumva pe. Nyagasani Mana sha, nanjye ntabwo ntekanye nyine, ndi ku masengesho, nawe komeza Nyine usenge. Ahubwo se ko ngeze aho mu kanya nje gufata, urumva twahise twirukanka tugenda, ntabwo wari uhari, wari wagiye he? Ngiye ari ibyanjye ndi gupanga, nzakubwira nuva kwa muganga. Abakunzi ba filime za Musa, ese ni iki Fabiola ari gupanga adashaka kuba yabwira Nyiranambara? Ko tubonye ko Fabiola ngo hari imipango afite ari gupanga adashaka kuba yabwira Nyiranambara, ni iyihe mipango yose? Rero tugiye kuba twayirebera hamwe nimba tubashije kuba twagenda kuri uyu no munota tukiri kumwe. Igihe hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira 5 kuri 5. Kandi niba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, uri kandi yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bigiye kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Mumaze kuba mwakiyumvira ko Nyiranambara abashije ko yahamagara uno mwana w'umukobwa Fabiola uri hano mu rugo, wasigaye hano kwa Rugema, kubera ko muribuka neza, abantu mwarebye episode yarangiye, Nyiranambara yajyanye uriya mwana w'umukobwa we Isimbi kwa muganga, ubu niwe umurwaje ku bitaro. Ariko mwibuke neza ko yagarutse kureba imyenda agasanga Fabiola ntabwo ari hano mwa runo rugo. Ariko Fabiola, mwumvishe ko Nyiranambara abashije kuba yabaza uyu mwana w'umukobwa Fabiola ati: "Wari wagiye he ko mu kanya nje aho ngaho mu rugo nkakubura?" Ukumva ngo hari imipango ari gupanga. Se iyo mipango ni iyihe, cyangwa ni ibihe bindi biraza kuba byaranga ino filimi? Byose turagenda tubirebera hamwe akantu kamwe ku kandi, biba bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Kandi ni ibintu byiza cyane kuba ugeze kuri uno muyoboro bwa mbere, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, ubanze. Uri kandi wo kugira ngo dukomeze kubana, yuko ni byinshi cyane tugenda turebera hano biba bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, biba bikomeje kugenda bishimisha abantu babasha kuba badukurikira umunsi ku munsi, kubera ko tugiye kuba twareba ibigiye kuba byaranga episode iraza kuba yakurikira. Ese ibyo bintu ni ibihe, ko twamaze kubonamo ibintu byinshi cyane, ko Kamarade yamaze kuba yakemerera uriya mwana w'umukobwa Iribagiza kujya kumwereka mama we? Ese Kamarade we araza kuba yabikora? Se Cyusa we araza kuba yabyifatamo ute? Cyangwa uriya mubyeyi mama Cyusa, mwibuke neza ko Rugema yamuhaye amategeko yo kuba yabuza Iribagiza kureba mama we, kandi twamaze kubona ko uriya mubyeyi mama Cyusa, nk'umuntu usenga Imana, wizeraga Imana, wabonye ibintu atangiye kuba yakora kubera ko ashaka kuba yabuza Iribagiza kujya kureba mama we. Ariko mwumvishe ko Cyusa we akomeje kuba yamubaza ibibazo, ati: "Ni ukubera iki Iribagiza atajya kureba mama we, ukoherezaho Kamarade na Emile, ngo nibo bantu?" Ngo mama Cyusa ari kuvuga ati ngo nibo bantu babashije kuba bagukorera buri kimwe, bareke banagende bonyine aribo bajya kureba mama wawe. Ese uyu mubyeyi araza kuba yagarukira uno mwana w'umukobwa Iribagiza, cyangwa araza kuba yagendera ku mategeko ya Rugema abirangire amubujije burundu? Nabyo turaza kuba twabireba nimba tubashije kuba twagerana hano. Rero tukiri kumwe, jyaho hasi muri comments ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo ubonye muri uriya mubyeyi mama Cyusa, umuntu wabashaga kuba wagira abana inama, y'uko mwamaze kubona ko uriya mubyeyi yizera Imana, nicyo kintu cya mbere abasha kuba yakora. Mwamaze kuba mwabona rero uburyo ashaka kuba yagambanira uno mwana w'umukobwa Iribagiza nawe, kubera ko muribuka neza ko Rugema yamuteye ubwoba, Rugema yamushyize ku munigo, abasha kuba yamukosora. Uri kumva ko mama Cyusa agifite ubwoba bwinshi cyane, niyo mpamvu ashaka kuba yabuza uno mwana w'umukobwa Iribagiza kujya kureba mama we, kandi Kamarade na Emile bari bamaze kuba bamubona. Ese ibintu biraza kuba byagana hehe? Ni byinshi cyane turaza kugenda turebera hamwe. Rero nimba tubashije kuba twagerana aha, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime Inzira y'Umusaraba n'uburyo wagiye uyibonamo. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima. Kandi twamaze kubona ko hari abantu babasha kuba batwiyitirira, ugasanga barimo barababwira ibintu bababeshya. Iyi niyo channel yonyine ibasha kuba yabagezaho buri makuru yose aza muri filime Inzira y'Umusaraba, kubera ko biba ari ibintu byiza cyane biba bikomeje kugenda bigaragara. Se wewe uraza kubona, urabona biraza kuba byagana hehe? Ngaho tubwire aho hasi muri comment yuko urabona ko ibintu bitangiye kuba byahinduka, ibintu bigiye kuba byaba ibindi bindi, kubera ino filimi noneho ino episode tugezeho, uri kubona noneho ko Nyiranambara yakajije umurego, ashaka kuba yavuza uriya mwana we isimbi, aho kuba yaba ari gukurikirana iby'ibi ngibi Rugema na n'uriya mukobwa Fabiola barimo, yuko twamaze kubona ko Rugema adafite imipango myiza, ashaka kuba yakora ikindi kintu kitari cyiza cyane. Ese wowe ubona Rugema wamugira iyihe nama, ukurikije uburyo uri kugenda umubonamo muri ino minsi, yuko ntago ibintu ari gukora ntago ari ibintu byiza cyane, yuko mwamaze kubona ko ashaka kuba yashyira uriya mwana w'umukobwa Iribagiza hasi, ashaka kuba yamwica, ntago ashaka kuba yabaho ngo abashe kuba yakegukana iriya mitungo y'iwabo? Ese urabona biraza kuba byagenda gute? Rero ni byinshi cyane turagenda dukomeza kugenda turebera hamwe biba bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano tukiri kumwe, ukaba wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko kuri ino nshuro twabonye igitangaza cy'Imana yabashije kuba yakora. Twamajije kubona ko uriya mwana w'umuhungu Emile nawe yabashije kuba yakunda, yuko mwamaze kubona ko Emile yari afite umukobwa ari gukunda mu cyaro, mwamaze kuba mwamubona neza. Rero uriya mukobwa Emile yakundaga nawe yamaze kuba yakemera Emile ko bakundana. Ese ibintu biraza kuba byagera hehe? Kubera ko uriya mukobwa haraza kuzamo ihurizo rikomeye cyane. Abantu mwarebye filimi Inzira y'Umusaraba, mumaze iminsi muyireba, muribuka neza ko uriya mukobwa Emile arimo akunda ari umukobwa wa Nyiranambara, kandi mwamaze kubona ko Kamarade na Emile ngo bashaka kujya kureba umubyeyi w'uriya mukobwa, yuko uriya mukobwa akomeje kuba yavuga ati: "Mama ni umuntu mwiza cyane ubasha kuba yakubaha abantu, dushobora kujya kuba twamureba yuko twamaze kuba twakundana." Urumva ko ari ibyishimo byinshi cyane kuri Kamarade ndetse na Emile, n'uriya mugore wa Kamarade mwamaze kubona ko nawe yabashije kuba yabyishimira. Ese mubona ibintu biraza kuba byagana hehe? Mwibutse neza ko uriya mukobwa ari uwa Nyiranambara, kandi uri Kamarade na Emile bazirana na Nyiranambara. Ese urumva filimi yacu iraza kuba yagenda ute, ukurikije uburyo Kamarade na Emile bazirana n'uriya mugore Nyiranambara, nibo bantu bahanganye? Ese Nyiranambara we azabyifatamo ute najya kubona akabona umukwe we nta bantu bahanganye? Ese uriya mukobwa we araza kuba yabigenza ute? Uri kumva ko ari ihurizo rikomeye cyane. Rero jya hasi muri comment ubashe kuba watubwira igitekerezo cyawe. cy'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi Inzira y'Umusaraba, kubera ko ni ibintu byiza cyane biba bikomeje kugenda biranga, ni ibintu byinshi cyane biba bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu, biba bikomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira. Rero nkorera kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nimba utari kuribona ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Kandi mwamaze kuba mwabonamo ibintu byinshi uriya mubyeyi mama Cyusa adashaka kuba yakora, ntabwo ashaka ko Iribagiza yahura na mama we, yuko mwamaze kuba mwabona ko Rugema yamuhaye amategeko. Se waba umukuyeho irihe somo cyangwa yaba akwigishije iki nk'umuntu wizeraga Imana akaba abashije kuba yahinduka? Ese wowe ubona ni irihe somo wabashije kuba wakora muri ino filimi, kubera ko twamaze kubonamo ibintu byinshi cyane kandi byakomeje kugenda binezeza abantu babasha kuba badukurikira, kubera ko filimi yacu itangiye kuba yagera ahandi hantu haryoshye cyane, itangiye kuba yazamo ibintu bindi tutari twiteze. Rero nimba ufite ibitekerezo ukaba wifuza ko biraza kuza muri filimi Inzira y'Umusaraba episode igiye kuba yasohoka mu kanya, igihe hasi muri comment ubashe kuba wakitonda ucyandike neza, nurangiza ucyohereze kugira ngo tuze kugisoma.